Namba 11 hatari, igakenera umwataka. Mbabwiza ukuri, biriya bya Mamadou Sy byo kugenda yigusha, ari aho ariruka, arasiga umupira, ni bya bindi byo kwiruka. Hari umukinnyi Rayon Sport yari ifite ngo yajyaga akina mu izamu, nyuma baza yari umunyezamu, baza kumushakira umwanya bamukinisha imbere, bitaga Kiboko. Kiboko yashyiragayo umupira, yarukaga akawusiga, akiruka akawuta, akagarukira nk'iri izamu akarirenga, yitwaga Kiboko. Mamadou Sy ni Kiboko wagiye araza, cyangwa se wa mukinnyi w'umunyatogo Rayon yageze kuzana bitaga ngo ni, bamwitaga ndi wa munyetogora, yaraje ari muri test, imipira arayigwira, barangije baramwirukana, Zekere ya Oziko. Ye baba data we, mbega Mamadou Sy! Uriya ngo ni uwa Kadafi, ubwo nawe ngo yahaye kado APR, aramugura 30,000 by'amadolari, yamaze gukenyereraho amamiliyoni n'amamiliyoni. Ubwo nawe ngo arahanga duteye ikinya, reba umuntu yatuzaniye.